yewe it's a drip it's stars tv show uyu munsi rero turi gutembera muri yahudu yacu n'indi mwese muzi ikorerwa mutuntu twinshi cyane kurikirana stars tv show ujye urebuka ibiganiro byiza bikugeraho Stars TV show ikugezeho abantu buri kuri kamera zayo urimo barakureba wabwira iki abantu ewana muri iyi minsi yo kwanga amafaranga yarabuze ibyo kurya byarabuze wababwira iki kandi we watubwiye ko ibishyimbo hano byeze bimeze neza ibijumba iki ikintu nababwira rero nuko masoko hirya no hino nubwo atari byinshi cyane igihe bibashije kuba biriyo kandi na babandi begereye igishanga nk'uko ntibakagipfusha ubusa niyo nama nabagira kuko iki gihe cyo wahinga ntabwo wahagarara guhinga kujya iyo bamwe bahagaze abandi bagomba gukora icyo kintu nashishikariza abegereye igishanga ubu witeje imbere umeze neza mu rugo nta nzara mituweli warayitanze mituweli narayitanze kukumba mu kibina cyishyura twishyurira mituweli ejo heza nayo ubu ni imbere warayitanze ejo heza narayitanze ubu bampaye n'amatara yatubura ubu ndacana nta kibazo ubu ewa n'umuriro ni neza umuriro nta kibazo rwose umuriro urahari mwarebe Kagame ntacyo atazadukorera oya ni umubyeyi rwose ugahora ku ngoma turamushima munamubwira ati abaturage turagushimira ibikorwa byiza utugezaho turamukubwirira rwose natwe tuba turi hafi ateganya ko mu kwezi kwa munani nanjye nshobora kuba najyana no ku isoko nkaba nagira ikone yabasha kwihaza ibi ni ibyo dusabwa kugira ngo dukore iterambere rimwe tuvuga tugereho turugereho bisaba rero kuba wakoze nk'uko urabibona mbese ubutaha nabwo muzongere mu nsure tugirane ikindi kiganiro mbabwira aho maze kugera n'aho ngeze ubu ibijumba niho uba warabihinze umeze neza cyane ikigaragara cyo wihagije ku mirire ubundi cya mbere ni ukubanza ugahiga icyo kurya iyo wahize icyo kurya na ya mafaranga araboneka aya nicyo cya mbere kandi buriya ubuhinzi ni nabwo buvamo imirire yose tubona ku isoko ibyo duhaha biva mu guhinga nta kuntu mbese iyo nzara yashira utahinze ngo ukore ntibibaho ari nayo mpamvu wa mugani uko wakomeje ubishimangira urubyiruko ruve mu byo rwibwira imirimo irahari imirambi bakodesha duhinge tubona icyo kurya nk'ubu ahanini ndakodesha ahanini ariko urabona ko ngerageza kubabyaza umusaruro kandi utabasha guhinga nawe ahari akore byuzuye akora ashyizeho umwete